Ibimenyetso byerekana ko ukunda umuntu bya nyabyo. Ushobora kuba warigeze kwiyumvamo umuntu ariko ukibaza ati ese ni urukundo cyangwa ni irari gusa? Mu by'ukuri ibyo byombi birasa cyane iyo bitangiye, ariko hari itandukaniro rikomeye hagati y'ibyo bintu uko ari bibiri. Irari rishobora kuza ryihuse rishingiye ku byishimo n'ibyiyumviro, ariko bikaba ari iby'igihe gito, bikagenda bigabanuka uko umenyerana n'uwo muntu. Ariko urukundo rwa nyarwo ruza rutuje, rukagenda rukura gahoro gahoro, rugakomeza gukura uko abantu barushaho kumenyana, kandi rugashingira ku kwitanaho haba mu bihe byiza cyangwa se mu bihe bibi. Mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibimenyetso bigeze kuri 5 bizakwereka yuko ukunda umuntu bya nyabyo. Tudatinze, ikimenyetso cya mbere kizakwereka ko ukunda umuntu bya nyabyo, umutekerezaho no mu gihe mutari kumwe. Niba uhora utekereza umuntu cyane, kumva guhora mu mutwe wawe, wumva ko mwaba muri kumwe igihe cyose, ni ikimenyetso kigaragaza yuko umukunda. Gusa hari igihe ushobora guhora utekereza kuri uwo muntu kubera icyo ushaka ko waguha, wenda ushaka ko waguha atansiyo ye, amafaranga ye, mukora segise ndetse n'ibindi bizatuma wiyumva neza. Aha rero kumutekerezaho bishingiye ku nyungu mwitezeho, ntago ari urukundo rwa nyarwo, kuko akenshi niyo umaze kubona ibyo wamwifuzaho ubibonye, cyangwa se ku rundi ruhande rumwe ntibishoboke yuko abiguha, ibitekerezo wari umufitiye bitangira kugabanuka. Ariko iyo ari urukundo rwa nyarwo si uko bigenda, kuko urukundo rwa nyarwo ntirushingira ku cyo umuntu aguha gusa, ahubwo ukomeza gutekereza kuri uwo muntu, wumva ko icyo ushyize imbere ari we, kwifuza konegisiyo hagati yiwe nawe. Ikimenyetso cya kabiri kizakwereka ko ukunda umuntu bya nyabyo ni uko ushaka kumumenya kurushaho. Iyo ukunda umuntu bya nyabyo uba wumva ibyo umuziho bidahagije, ahubwo muri wowe ufite inyota yo kumumenya kurushaho. Si ukubera ko hari ikibazo umubonaho, ahubwo ni uko uba wumva ushaka gusobanukirwa neza uwo muntu. Wenda wifuza kumenya uko atekereza, uko yitwara mu bihe bitandukanye, uko yabayeho kera, ibyo akunda n'ibyo yanga n'ibindi ufitiye amatsiko yo kumumenyaho. Ibi byose ukaba uba wifuza kubimenya kuri uwo muntu, atari ukugira ngo ubimenye maze uzabikoreshe mu kumugenzura cyangwa se ubikoreshe mu nyungu zawe bwite, ahubwo uba wumva ko kumenya nk'ibyo navuga ko ari amakuru yamwerekeyeho, wumva bikunyuze, wishimiye no kuba ubizi, kandi bikazagufasha kumenya uburyo uzajya umwitwaraho nk'igihe muri kumwe cyangwa mwagiranye ikiganiro. Ikimenyetso cya gatatu kizakwereka ko ukunda umuntu bya nyabyo ni uko uba wumva ushaka kumushyigikira. Aha ni cya gihe wumva ko uwo muntu ukunda ushaka kumuba hafi mu byo akora, mu ntego ze, kumufasha nk'igihe ari mu bihe bitamworoheye, ndetse no kumufasha kugera ku iterambere rye. Ukumva ko ibyo byose uri kubikora utamwitezeho inyungu runaka cyangwa ko azabikwitura, ahubwo ukabikora kubera ko wumva ko wifuza ibyamushimisha kandi nawe bikagushimisha, kuko uba wumva ko igihe yishimye nawe bigutera ibyishimo. Ikimenyetso cya kane kizakwereka ko ukunda umuntu bya nyabyo ni cya gihe utazajya ubona amakosa ye nk'impamvu yo guhagarika umubano mufitanye. Bisobanuye ko iyo ukunda umuntu bya nyabyo ntiwihutira gufata icyemezo cyo guhagarika umubano kubera ko ubona ko hari imico itari myiza akora. Uzabona ko akenshi rimwe na rimwe n'amaso y'umuntu ukunda indi hari igihe atita ku makosa yiwe, cyangwa se atabona ibyo wakunda bitari byiza akora. Kimwe n'uko haba hari nk'udukosa cyangwa se utugese tutari twiza agenda akora, ariko ukaba wabyakira gutyo, ukabona ko atari ikibazo gikomeye ku buryo bitahungabanya umubano wanyu. Ushobora kubibona gutyo kuko mufitanye cya kintu cy'urukundo, ukumva ko ibyo yagukorera byose ugomba kubyihanganira. Yego, rimwe na rimwe ushobora kumusaba ko mwaganira kuri twa dukosa ugenda umubonaho n'uburyo mugomba gufatanya gukosora utwo dukosa, cyangwa se nawe akaba yadukosora bitewe n'utwo ari two. Ariko niyo ubona icyo kiganiro atacyumva neza cyangwa ubona ko atagishaka, uremera ukabyakira gutyo kubera ko wamaze kumwiha wese ubuzima bwawe. Nicyo urukundo nyine rusobanura. Ikimenyetso cya gatanu cyerekana yuko ukunda umuntu bya nyabyo, iyo uri kumwe n'uwo muntu wumva umutima wawe wuzuye ibyishimo, ukumva umeze nk'uri mu yindi si. Bivuze ko urukundo rwa nyarwo ruzigaragaza cya gihe uzumva ko kuba uri kumwe n'uwo muntu wumva wishimye cyane kuruta ikindi kintu cyose. Mbega nubwo ntacyo mwaba muri gukora cyangwa se ari kugufasha, kuri wowe kuba akuri iruhande umubona uba wumva biguhagije muri wowe. Mu gihe yari irari, uba ushishikajwe n'ibyo wifuza ko agukorera cyangwa se ibituma wumva ko wishimye ariko umutima wawe utamwiyumvamo na gato. Bivuze ko hari n'igihe muba muri kumwe ariko ukumva ko kuba muri kumwe wabirambiwe.
icyo ushaka ari uko aguha ibyo umushakaho, wabibona ugahita ugenda kandi we wenda anakikwifuza ko mwaba muri kumwe. Gusa ku rundi ruhande urukundo rwa nyarwo ntabwo buri gihe wa muntu ukunda wumva ko ushimishijwe gusa no kuba muri kumwe igihe cyose, ahubwo n'igihe mutari kumwe uba wifitemo ituze n'amahoro ndetse n'ibyishimo by'uko ufite uwo ukunda. Wenda igishobora kugutera kutishima cyangwa se no kumva uhangayitse ni nk'igihe wumvise yuko yahuye n'ibibazo atameze neza, ariko kuba ameze neza mugira igihe cyo guhura mukaganira mukisanzuranaho, ubundi buri wese akaba yajya muri gahunda ze, wenda icyaza gukurikirana kuri telefoni mukandikirana mu rwego rwo kugira ngo buri umwe yumve yuko mugenzi we ameze neza. Mbega ibyo biba bihagije, uba wumva yuko bigushimishije muri make kuba wumva ko ameze neza. Ntabwo ari uko urukundo buri gihe rwa nyarwo rusobanura ngo wa muntu kanaka ukunda mube muri kumwe iteka ryose akuri iruhande umureba. Hari igihe iyo bigenze gutyo wa wundi akumva yuko agomba kuba akuri iruhande, abifata nk'aho utari kumuha ubwisanzure bwe n'uburenganzira bwe, kandi bikagaragara yuko nta cyizere umufitiye. Kandi urukundo rutarimo icyizere abenshi ntabwo barufata neza. Niyo mpamvu rero urukundo rwa nyarwo, urukundo abenshi bakunda ari urukundo rutanga ubwisanzure, rugatanga amahoro, atari urukundo navuga ko ari urwo kugundira. Mbega mu magambo make urukundo rwa nyarwo rusumba urundi, nk'uko nari mbivuze, ni urukundo rurimo icyizere rugatanga ubwisanzure hagati yanyu. Ni naha twasoreza kino kiganiro igihe waguteguriye nkanakugezaho. Nitwa Ernest. Niba wagikunze ukore subscribe, like, utange n'igitekerezo cyawe muri comment. Dusubire mu bindi biganiro.